Hello guys, ndagusuhuje kandi ngo ikaze wahisemo kunkurikira ku Nkomangiro TV, ukaba uri ahantu hagiye hatandukanye haba hanze y'u Rwanda cyangwa se ukaba uri no mu Rwanda ariko ugahitamo rwose gukurikira Inkomangiro TV. Ni urukundo rutangaje. Imana iguhereza umugisha, amahoro yandiho agwire muri wowe. Ndagushimye cyane wowe wamaze gukanda subscribe, wanayikanda ukavuga uti nzajya nkurikira ibiganiro byawe. Imana iguhereza umugisha nshuti yanjye. Hanyuma nawe utarabikora ndakwinginze nawe jya mu mubare w'abantu ibihumbi 100 bakoze subscribe, nta tegeko nta mugozi, ahubwo kubw'urukundo ndetse no gukunda inyigisho zanjye bakabikora kugira ngo video nshyizeho bahite bayibona. Imana ibahereze umugisha. Niba rero nawe utarabikora ndakwinginze ubikore. Urakoze kubikoze. Hanyuma rero tugiye kuganira twihuta mu magambo make, ariko ntutakare ntusigare. Ntabwo video iri burenze iminota 10, sibyo? Nayo ni myinshi ishobora kutageramo. Tugiye kuganira ku mvange itangaje ushobora kwikorera mu rugo rwawe, ukayikorana n'abandi, cyangwa se ukayikorera abandi bo mu rugo rwawe, hanyuma mukagira amagara mazima. Tugiye rero kuganira twihuse cyane cyane cyane. Tuganire kuri iyi mvange. Ntabwo ari iy'ibirayi, ntabwo ari iy'ibitoki n'ibishyimbo, ni imvange nabyita y'imboga, y'imboga. Ni ukuvuga ngo ni karoti ebyiri turi buze gukenera. Tuze gukenera tungurusumu duheke 3, ubwo ni kire y'umuntu umwe. Tuze gukenera ikiyiko cy'amavuta ya sesame. Tuze no gukenera ibiko 2 by'umutobe w'indimu n'ikiko kimwe cy'ubuki kandi bwiza. Nanababwiye ko ubuki mba mbufite, sibyo? Hanyuma rero twikomereze kugira ngo tutaza gutinda. Dore muba muri no kumpamagara mugende gukora ikiganiro. Ndamwitaba nyuma, ntaze kubabara, ndaza kumusobanurira. Hanyuma rero ugiye gufata tungurusumu duheke 3, karoti nakubwiye 2. Iyo mvuze 2 ni byiza, ni ku muntu umwe. Ubwo nutegurira 2 urumva uzagenda ukuba imibare, sibyo? Nutegurira 3 ukube imibare y'ibyo nakubwiye ku by'umuntu umwe. Iyi mvange nshuti yanjye urayikeneye kandi nanjye ndayikeneye kugira ngo tugire ubuzima bwiza, twe kuzajya dukunda kujya kwa muganga, twe kuzajya tunywa imiti nta mpamvu, kandi hari ibintu Imana yaremye bizajya bitugoboka bikanatuvura indwara. Iyumvire rero igihe cyose wakoze izi tungurusumu ukazikatagura, hanyuma karoti nazo ukazirapa, sibyo? Ni umugisha cyane. Karoti ukazirapa, wamara kuzirapa ntuzirape ngo uzigire isosi niba cyangwa agafu, kuriya zikocagurika ukabikora, birafasha cyane nshuti yanjye. Hanyuma warangiza ugashyiraho ikiko kimwe cy'amavuta ya sesame, warangiza ugashyiraho ikiko kimwe cy'ubuki, warangiza ugashyiraho ibiko 2 by'umutobe w'indimu. Ni ukuvuga ngo iyo mvange yifashe ukayivanga, ukarindi ukayipfundikira ahantu iminota 15. Iyi mvange rwose ukazajya uyirya mu gitondo ukibyuka, ndetse na mbere y'iminota 15 ugiye gufata ibyo kurya bya saa sita. Ni umugisha kuyirya kuko izakuvura ibi bintu byose ngiye kukubwira. Iyumvire, icya mbere irinda ibihaha. Ni ukuvuga ngo inzira z'ubuhumekero zawe zikora neza kubera ko wafashe iyi mvange. Abantu bakunze kurwara amasinezite, abantu bakunze kurwara bronchite, abantu bakunze kurwara grippe zikamara igihe kinini, iyi mvange ndayigutuye. Noneho ku bantu bakunze kurwara igifu, ikoresha neza indurwe yo mu gifu, sibyo? Mbese igatunganya igogora, sibyo? Igogora rikagenda neza. Ni ukuvuga ngo wa muntu urwaye igifu, ibi bintu ndabigutuye. Bikore nk'uko mbikubwiye kandi uzakira neza. Itera kwituma neza. Iyo umuntu atituma neza, murabizi neza ko amara ye ashobora kwifunga, bikaba byanamuviramo ko abagwa. Utarabagwa wakoresheje iyi mvange, ituma amara akora neza, bigatuma umuntu ajya kwituma. Noneho nzababwire uburyo ki niba utituma 3 ku munsi ufite ibibazo, ufite ibyago byo kuba warwara amara.
So rero niyo mpamvu ugomba gukoresha iyi mvange kugira ngo ibyo uriye igogora rigende neza, hanyuma kandi iyo umuntu yitumye aba asohoye umwanda muri we. Ni byiza rero ko iyi mvange uyifata kugira ngo iyo myanda ye kuzajya yitekera muri wowe, ahubwo ujye uyisohora. Irwanya imitsi. Ba bantu bakunze kurwara imitsi, ba bandi mujya mumpamagara mukambwira ngo iyi mitsi iratwishe, ni byiza cyane gukoresha iyi mvange kuko irwanya imitsi, ikarwanya inzoka zo mu nda. Ba bantu bakunze kumbwira ngo inzoka zaratwishe ibiki, uretse ko n'inzoka ugomba kuzivura, ariko mu kuzivura ukibuka neza ko ugomba no kugira isuku. Nturire ku byombo bitose, ntiwoze ibyombo ujabagura ukabyoza witonze. Rega niwe responsable w'umubiri wawe, nkunze kubibabwira. Ujye witondera ibyo ushyira mu gifu, sibyo? Ujye witondera ibyo ushyira mu gifu, wifate, sibyo? Noneho rero ituma umutima utera neza. Hari igihe amaraso avurirana cyangwa se ntatembere neza kubera ko yavuze, urumva, agakomera. Rero ni byiza gukoresha iyi mvange, yorohereza amaraso mu kugenda, amaraso akoroha, bityo umuvuduko w'amaraso ntube kubera ko amaraso ari gutembera neza. Ivura amenyo. Reka mbitindeho gatoya. Abantu bakunze kumamagara bakambwira, uretse ko nanabivuze mu mavideo y'ubushize, nkababwira ibyo ushobora kwifashisha ukagira amenyo meza, ukirinda amenyo acukuka, ukirinda amenyo azaho utuntu, genda mbabwira ibintu mukora. Ariko iyi mvange nayo ni nziza cyane mu kuvura indwara zo mu kanwa, abantu bahumura nabi mu kanwa, abantu bacukuka amenyo, abantu babyimba ururimi, abantu bashishuka ururimi ukabona nyine hajeho ibintu. Iyi mvange ko nyigutuye wabikoze, ko byoroshye, ko karoti zidahenze, ko tungurusumu nazo ari uko, ko sezame amavuta yayo ntabwo ahendutse, ntagahendutse, ariko kandi nta nubwo ahenze. Kugereranyije n'ibyo bagukorera kwa muganga, usanga amavuta adahenze, sibyo? Ivura n'ubuki. Yes, n'ubuki ntabwo kubera ko buba bunarimo, kandi murabizi ko niyo umwana arwaye uturwara two mu kanwa bakubwira ngo kubamo ibishashara, kubamo ubuki ugashyiramo urutoki. Ni byiza rero ku bantu barwaye indwara zo mu kanwa, uyu muti ndawugutuye. Rero nshuti zanjye, ndagira ngo ngutangarize ko burya ibikuvura biri hafi yawe, ahubwo kutamenya nibyo bimaze kutwica. So rero kuva umenya ibi ngibi, ukaba ufite amenyo, ukabona ufite uburwayi bwo kuvunguka amenyo, ni byiza gukoresha iyi mvange. Ndayigutuye rwose, kandi niba ujya uribwa amenyo, ndabigutuye. Ibi bintu nubifata ku kigero cyiza, ndakurahiye, ibi bintu bizagufasha cyane cyane. Irinda kanseri. Mbese wari uzi ko abantu benshi barwaye amakanseri kubera kutamenya? Kandi hari umuntu wambwiye ngo kanseri ntabwo ikira. Nta kimana idakiza, rwose irakira. Iyo Imana ibishatse, kanseri yawe irakira. Ni byiza rero, uru ni urukingo, ndetse ikaburizamo kanseri yamaze kwinjira mu mubiri kukwirukamo. Ni byiza rero. Hanyuma kandi irinda gripe. Abantu bakunze kurwara gripe nabo irabarinda. Irinda kuribwa umugongo. Mwaba mama mwese mwebwe munyandikira ngo mbabwire, ibintu byo kuribwa umugongo ntabwo bikigezweho, sibyo? Jya ukoresha ino mvange, ukoreshe na bya bindi byinshi cyane navuze, uzagira ubuzima bwiza. Irinda rubaga impande. Noneho reka nanagarukira ahangaha. Hari abantu benshi banyandikira bakambwira ngo barwaye za rubaga impande. Aka kantu karoroshye kugakoresha. Bikore, ubigira akamenyero 4 mu cyumweru, ariko kandi niba urembye bikora iminsi 7 bikurikiranyije, hanyuma mu kindi cyumweru bikore 4 mu cyumweru, uzashiduka wakize. Nubigira akamenyero, ugaruke dushima Imana. Kandi nanashima Imana ko hari abantu benshi bamaze gukira, bamaze kugusama. Imana ihabwa icyubahiro. Ndakwibukije kongera ukande subscribe, hanyuma tujye tubana mu biganiro bigiye bitandukanye. Ndabakunda, Imana ikandusha.